gusa Kimenyi Yves amakuru nshoboye kumumenyaho muri no nawe n'amakuru n'utuntu twe ariko Kimenyi Yves ngo niwe muntu wa mbere namenye story ya Kimenyi Yves na Muyango ukuntu imeze ngo Kimenyi Yves yarongoye Muyango ngo babaranye kumugira inama yuko ave mu bagore bakuru ngo Kimenyi Yves ntabwo ajya kurongora udafite amafaranga uri umukene. Niba nkumvishe neza no mupfubuzi se okay, sinavuga ko ari umupfubuzi ko abakinyi b'umupira bashoboye akazi kubera bahora muri tize. Ntabwo nabyita ubupfubuza sake kubera bari n'umusitari n'ibigore babimukunda. So rero urumva ko abagomba kurira ubuntu kuntu tu urumva kandi bakongera bagashiramo urumva. So rero aho ngaho hari ukuntu Kimenyi Yves yaragendaga ngo yabaga afite ibigore bimeze nkaho bikuze munsi byo bimuruta ariko nyirari n'ibisireye akazajya bicumita ariko bimuha no ku mafaranga. Noneho ibyo bigore niba byari nka bitanu niba byari nka bingahe yajyaga bicumita agira ko bimu amafaranga noneho bikazajya bimurwanira tu. Noneho kubera byamurwaniraga cyane ubundi niko bimeze ibi bintu byose izi nkuza za Muyango ni kuko bimeze kubera byajyaga bimurwanira cyane byose bitamubona. Bikaza bimugira inama kimwe muri bimugira inama biravuga ati ngo warongoye washatse umukobwa mungana umukobwa mwiza mungana ukava mu bintu by'abakecuru ariko kimwe muri byo cyari kirangiye kurongorwa cyamugiriye iyo nama. Cyaje kurongorwa kigize ntuza gihe cyo bwati ngo ukava muri ibi bintu by'abakobwa bakuru kume kimwe kiravuga ati ubwo muretse nabandi bamureke. Ubwo ndongowe ubwo ndongowe nabandi bakora iki kandi nyine muravuga Stora Caritas bagomba kuba ama gift man muravuga Stora ndimo ndaho bagira ntabwo ari kubibona guys bari barampase bari kuguha nyine guys tumugeze ku 2000 mungeze ku 2000 ngomeze Story yanjye urumva. Kimwe kirongo kita kivuga ati kikaza kimugira inama ariko kimukubita n'umufungo wa danger. Kimukubita umufungo wa danger sike utangiye gukora neza kimukubita umufungo wa danger noneho akaba bikagomba ko nyine acyumva. Ko yari nyocyo kugira ngo ugire ikintu umbwira ugomba kuba ufite impamvu kimbwira urinde se wowe umbwira kugira ngo numve n'ibintu uvuga. Noneho cyabaze kikaza kimukubita umufungo noneho kikagira nyine ijambo rinini cyane kuri we. Noneho cyagira ijambo rinini kikaza kimubwira ngo ariko se wakwifatiye umwana muto umwana mutoya mungana n'iki nuko Kimenyi yagiye gufata bamukubite na passe rega iyo passe yari ntago mbeshaje. Kimenyi bamusanze bamuhaye passe ya Muyango yamusanze hari kuri niba yakiniraga muri APR kuri aramuzana mu bakinnyi Muyango yagiye gusanga Kimenyi ahantu bari mu bakinnyi barimo barakina umupira ahantu gutya barakamuzanira kana bona ntacyo kabaye da. Ubwo batangira gupanga noneho bapanze bitangira gucamo bitangiye gucamo dore ngo abagore barishima za Sirey zose zirishima ndakubye buri umwe yakoze fete ari amafete yigeze kuba ntimumenye ko ayo mafete yari yo kugira ngo Kimenyi kubera Kimenyi yari yabonye girlfriend muto. Ariko nanone uwo girlfriend njya nkubwira ibintu godo kavuga ngo nibyabe njyewe duma mvuga ibintu byanye nkaho ndimo ndakina mbivuga kubera n'ubundi ntacyo biba bintu none ibiboro bimariye iki njyewe ko n'ubundi ntago biza kundisha mbivuga nyine nikinira nikiraho wakumva mu kuri ukava rugo ariko kenshi abari ukuri 90% duma ntago nyavuga ikintu atari ukuri. So rero kuru byagenze hari amafete yajyaga baho ukabona amasire yarimo ara celebrating ukagira ngo bari bara celebrating boro zabo kuba bari bara celebrating ngo Kimenyi yabaretse bose. Kimenyi yari yarakojeje abantu imitwe yarishije abantu imitwe aho Kigali aho ngaho Kigali bigore byadaje. Then eventually ibi buryo ubona buri umwe ngo yatate Muyango ngo ari abakiye Muyango iyo mizi ntabwo iracika baguma bagaruka. Urumva wavuze ngo uwamuriyeho ngo ntaki ubundi Kimenyi ameze nk'iki ngo uwamuriyeho navayo.
hari n'ubukobwa buba bwariye Kimenyi kakamurya nk'uno munsi ari agafana ka Muyango kagahita kavuga ati yo Muyango namugize Muyango namudisappointinze kandi ndi umufana we ubwo se nzasubira muri Green Lodge mbone Muyango muri amaso kuyandika gahita kahamagara Muyango gahita gatajya kumubwira ngo Muyango I'm very sorry ngo nukuri kwimana Kimenyi yanzi aya magambo udakunda gukoresha Kimenyi yangize Kimenyi ejo n'ubundi twahuriye he amatura ngana yarangiza ukajya kubona Muyango akavuga ati ndakubabariye shedi ndakubabariye ewana iminsi 2 akajya kubona none kongeye gasubire kagiye kwirongoza ubukobwa bwinshi mu mihanda bugenda burongorana na Kimenyi buhamagara Muyango bumubwira ngo mwamba Muyango mabarira n'ukuri kwimana iyo ubonye izina rigumye rigarutsemo hano rikagarukamo rikagira haje tukatangira kurivugaho menya ko nguwo noneho abari OG abari birimo security ziri hejuru bibari ibintu bya danger. Hanyuma se na uri muri Australia kubera iki yagarutse mu majwi cyane yahuriraga he na Kimenyi? Erega nawe n'umugore wa Kimenyi OG nuvuga ko nana yarahakanye ko atagiraga na Kimenyi hano. Ubundi kera habayeho nataramenya ikiganda. Nuzi ko nanajya yivugisha ibiganda ageze hano. Kera habayeho uriya nana nta kigande yarazi, buriya nana yagiye muri Uganda amarangira ngo imyaka nk'ira ariko yagiye muri Uganda ari we mugore wa Kimenyi. Yagiye muri Uganda ava mu Rwanda ari we mugore wa Kimenyi bamaze ariko ari muri abo bagore bakuru. Buriya nana ruta Kimenyi imyaka nk'ibiri. Oh yes. Ndakureba nkakwibwira usobanura wararuha narakubwiye God we kujya ngo usobanurire mba ngomba nukuvuga ngo nana ari muri abo bagore bakuru bashuga mame abo bagore nari ndimo ndakubwira nana barimo kugira ngo Muyango rero turike kugira ngo yatakura mu diaspora byagenze bite kugira ngo Muyango yatake diaspora yatake nana ofete Muyango ntabwo sinzi impamvu muri uvuga ngo Muyango yatatse nana ofete nana we man uziko nana aje menshi reka mbivuge ndumva kubinyura iruhande ku makuru n'abashorambwa niba ariyo nana agira atya muri bya bigande urukumva abashishimuye aka message akoherereza umuhungu wawe Kimenyi wapi abayoherereje yago aka message mu kigande Muyango igihe yari atwite urumva atwitiye Kimenyi urumva ariko kubera iki ibintu byose bizunguruka yagwa akabyisangamo ubwo nana barahudutse yandikiye Kimenyi ati nako yago ati rega natwe turaho turakomeye ati nagenda ahanga ndi kurerera Kimenyi kare yago ntabwo aza kukuyihakana ndi kukubwira iyo message nayihakana biramureba na makuru y'imihanda nayabwiwe na Kasongo urabona tuno dusima turi muri iminsi ari trend yuko Kasongo zirimo kugurukana intare uri kubibona aya makuru twayahawe na Kasongo Kasongo ni ingurube y'ishyamba tuno tuboro uratubona Kasongo mbona niwe wazanye amakuru ngo aka message karagira no muri telefone ya Yagongo pa koherejwe na nana kari mu Ruganda. Ikibazo cyane ntabwo azi kubesha nicyo kibazo cye mbabarira wibaze umuntu twite bro urukumva ukajya kubona aka message kavuye ku yindi baby ko ari kurerera umugabo wawe utwitiye. God sinarindi hano ndimo ndavugira Muyango mwese mwanyanjamye wari kuwo munsi urawibuka waya Muyango yatumaga jihad niba taratumucumaga jihad kuko jihad yari inshuti ye urumva yaragendaga akamubona rira cyangwa ari muri ibyo ngibyo jihad akagenda agatwika urimo kunyuma Muyango reka nkubwire Muyango nganira nawe
Njye singanira nawe, ntabwo nkeneye kuganira. Oya reka nkubwire njye ukuntu nganira na Muyango turaganira nk'ubu njya numva nk'ubu bavuye kumuvuga gutya nkagenda nkamubwira ariko se Muyango kubera iki ari umunyarugambo ujya kuvugana nawe iki? Njye Muyango ntabwo nshobora kumva kubera erega Muyango ni inshuti yanjye man. None se Godfather we numve bakuvuga ariko se ni kangaye bakuvuze baberanye ukuntu gusanga inyuma nkakubwira ati ibi ni ibiki? Oya kamama kavanemo akunga ko kuzana ababyeyi n'icyo sawa sorry urumva ni kangaye bakuvuze nkaza nkakubwira ati ibi ni ibiki cyangwa ibi iminsi imwe njyana nabizira ndimo ndavugira abantu ugasanga ndakuvugiye ahubwo mbiguyemo ni nkaho ahubwo nari ngugambaniye urumva kandi nari ndimo ndakuvugira. So rero Muyango ngomba kumubaza ati we bitugani wowe ko nibuka turi kumwe aho na Miguel duteruye Miguel ibi ngibi ko birimo barambwira ko ntabyumva man. Ubwo Muyango agahita ambwira ibintu bye akahita ambwira side ye ariko akayimbwira nkaho arimo avugana n'inshuti tu urumva atarinza za hano. Sasa rero yambwiye ibintu nkahita numva boroze nanjye hano ku mbuga mpita mbyanga kubera manumva muri bo muravuga ibintu mudafite ukuri kwishi ariko ugasanga no kuri kwa Muyango kuba kugoye kuvuga ko urabivuga byose hagagenderamo abantu 500 kumeze nko kwa Prince Kid. Rero nanjye yonza nza ntabara ntafite information natanga information nyinshi kugira ngo sinkomeretsa abantu benshi nkazajya nivugira nihitira mvuga to ya ndanze mureke kumuvuga singene muri byinshi ko ziduma ikinwa cyanjye kinuka gifungutse hasha kandi hahiye. So Muyango nawe Muyango yanyuze mu bintu by'ibintu bizajya bigerageza. Urabona ngiye guhereza urugero ikibazo cya Muyango. Muyango araceceka. Muyango ntabwo avuga. Muyango kutavugwa kwe urimo kunyumva biramwafekta. Ndaguha urugero sinzi nawe urabonye ejo bundi wabonye Sagabe hano uje kuri ndateka barabikodinze. Nagize gutya nyuma yo kubaga Muyango urabizi ko waje kumuvugira rero nkavuga ati iryo shano Muyango mbona ari indyarya urabyibuka? Bro nyuma yaho abandi bantu batatekereza batamani bastanzwe niyo bateruye ama message baterura ibintu byose ibintu Muyango bamukoreye. Urimo kunyumva? Urabona ko Zinda twaje hanga hari Zinda kavuga hano abantu bose bakarira bati Muyango yamwirukanishije. Ukunyumva du? Udifata sinzi ikintu banziza. Je narakubwiye nakubwiye ikintu kimwe narakubwiye naranze navze ati Muyango ko ikintu atabikiriyaringa reka ngusetse ikintu cyatunguye. Umuntu aragenda akubita message chat zo kuri Twitter zo kuri Snapchat bari kubaga Muyango bro ntago bamubaze ahubwo bakoze mu bigizi byako baze mu Benjamin Bemvovez na famille ye baramubaga bamukora discrimination ya danje. Ndaza hano je urabizi ko najya afata site zikubushyize navugiye Zinda avuga Zinda ngwino hano ku Karubanda. Byagenze gute ni gute mwazaga kurira nyuma yo gukorera umuntu ubugome bumeze gutya? Urimo kunyumva? Bati niwe wabitangiye yaranyirukanishije yongera guplayinga ya makadi. Urabizi ko ntajya ry'imboga ngira telefone zirenze imwe. Nahise mpamagara bose bakora bose ari wende bose ngo niba bamwitsinde bukikizina cye uriya bakorera nyiri kabari bamwitande mu nyibutse bose nabo aba bose sinabamenya ngiye ko aba bose ngiye menya ko ari wa Green Lounge se bose wa Green Lounge yitwa Bosco wa Green Lounge. Ntabwo ari Bosco. Mutambari hano ndapfuye bamwita Guillaume bro urukumva? Uyu Guillaume ngo niwe bose wabo wanganzu wawe ni gute umukozi umwe namushyize kuri space hano kuri live ndabaza we Guillaume ni gute Muyango aza akakwitsinaza imbere ukirukana umukozi mumaranye igihe kirekire? Bro Guillaume asasa inzobe zahari Zinda aravuga ati Zinda ushingira kuki uvuga ko Muyango yakwirukanishije? Warasevugana na Big Boss hano naramuzanye ngiye n'abantu ahantu ntarukane n'abandi dumba. Urimo kunyumva? Ibi bintu byo kuvuga ngo uruva ngo bavuze ngo bagize ngo nkwi gute se kandi mvuga ikinyarwanda n'abari kuvuga mvuga ikinyarwanda. Nazanye bose hano araza aravuga ati Zinda wowe ninde wakwirukanye?
wowe nyuma y'ibyabaye, nyuma y'uko umukobwa mugenzi wawe mwanashwanye ubu aguhamagaye, I mean afashe video ya Muyango ari kubyina hariya bari kurya show, wowe ubwawe wafashe umukobwa yaragiye afata video iyo story urayizi, yafashe video Muyango ari kubyina na bagenzi be, naravuga ngo boss niwe boss n'intuza ngo bitches ziri kubira icyuya, ngo ni Muyango, ngo hanyuma ngo ziratwakinga ngo boss lady. Ariko Muyango watwakingira iki kubera icyo atwakinga kubera icyo Muyango agendera? No, reka nze nkubwire, kubera ko ari umuhost wa mbere se, kubera ko ari host wa mbere, kubera ko abantu bose bamukunda iyo yaje bakuzura atanga show. Reka nze nkubwire Dumba, uzi gukorera amafaranga ukuntu bigenda siko bimeze, biravuga. Urimo kunyumva, agiye harasa akagira abakiriya bakaza birukanka, akazana bari ababyinnyi bakabyina bakarya show. None se ko abagiye ntabagenda bagiye mu kabari, no sije mu kabari kuva utabyinnye wowe yashobora guhagurukamo gake yagahita yeganyegamo. Reka Dumba, ibyo ngibyo ni umuntu utazi icyo gukora, ntabwo kujya hariya agata hariya bakabyina bari ababyinnyi. Urimo kunyumva, ariko ratana bashira agashumba barabyina, ariko ibyo ni ibiki? Nabo bashira nabo babyina kabisa, bakurira ameza bakajya Muyango kujya hariya abantu bakishima, bitwaye iki ko ari mu kazi? Bashira agashumba ntibabyina. Nabonye Sheila nawe acugusa akacyayijo agafata n'uze gato, bari hariya bagiye kuri stage hariya bagiye kugira ntibabyina. N'abahanzi ari abahanzi barabyina bafite amazina remereye kubekira. So Muyango kubyina, I love, ngiye numva namanuka ni Kigali kugira ngo njye muri la show ya Muyango yo ya hostinze kubera ko arimo arabyina. Vugana n'aba diaspora kamera kati I can't wait kumanuka kugira ngo njye muri la show ngende nsokera ahantu Muyango nira kruye bari gutanga show, ari mu kazi. Icyo nta kibazo, ariko agasomborotso kiriya ndaya yagiye kafata ngo yaje gushwana na zinda yaje gushwana n'ura mukobwa wundi. Kiriya cyakoze cyabateranije. Witwa nuza ni Salma. Ufite agasura Salma. Afite Salma, ariko Salma afite izina ry'Ikisilamu ryiza riberewe aberewe like. Afite agasura kameze nka kadigidigi. Noneho basari mu bundi baba baryoshye iwacu mu idini, bararyoha vuba cyane, gifite ibiheri mu maso y'khana cyo nyuma ntabwo nyikunze. Noneho wumva ibya Salma ntacyo mfa nawe sinkuze waburoro butazanyanga. Basarima baba baryoshye, ari niyo wanyanga kubitwe n'inkuba wantwara kisi wabwangatiwe. Umva rero, noneho umubosi ndukura amagambo y'umubose aravuga ati araza hano, akimara kwandika bira biboro Muyango yararakaye kandi nayo byakurakaza do. Rero kubyumva asaba boro baye bamaye gift cyangwa nkigendera ukazajya wiganiriza nabo ko numva ari ntuzi. Gusa Kimenyi Yves amakuru nshoboye kumumenyaho muri no n'amakuru n'utuntu twe, Kimenyi Yves ngo niwe muntu wa mbere namenye story ya Kimenyi Yves na Muyango ukuntu imeze. Ngo Kimenyi Yves yarongoye Muyango, ngo babaranye kumugira inama yuko ave mu bagore bakuru. Ngo Kimenyi buriya ntabwo ajya kurongora udafite amafaranga, uri umukene. Niba nkumvishe neza n'umupfubuzi se? Okay, sinavuga ko ari umupfubuzi, ko abakinnyi b'umupira baba bashoboye akazi kubera bahora muri tize. Ntabwo nabyita ubupfubuza sake kubera bari n'umusitari n'ibigore babimukunda. So rero urumva ko abagomba kurira ubuntu kuntu tu, urumva kandi bakongera bagashiramo. Urumva so rero aho ngaho hari ukuntu Kimenyi Yves yaragendaga ngo yabaga afite ibigore bimeze nkaho bikuze munsi byo bimuruta, ariko nyira ari n'ibisireye akazajya bicumita ariko bimuha no ku mafaranga. Noneho ibyo bigore niba byari nka 5 niba byari nka bingahe yajyaga bicumita agira ko bimu amafaranga, noneho bikazajya bimurwanira tu. Noneho kubera byamurwaniraga cyane, ubundi niko bimeze ibi bintu byose, izi nkuza za Muyango ni kuko bimeze, kubera byajyaga bimurwanira cyane byose bitamubona. Bikaza bimugira inama, kimwe muri bimugira inama biravuga ati ngo warongoye washatse umukobwa mungana, umukobwa mwiza mungana ukava mu bintu by'abakecuru. Ariko kimwe muri byo cyari kirangiye kurongorwa cyamugiriye iyo nama. Cyaje kurongorwa kigize ntuza giye cyavuga ati ngo ukava muri ibi bintu by'abakobwa bakuru. Kume kimwe kiravuga ati ubwo muretse n'abandi bamureke. Ubwo ndongowe
ubwo ndongowe n'abandi bakora iki kandi nyine muravuga story Caritas bagomba kuba ama gift man muravuga story ndimo ndahobagira ubu ntabwo bari kubibona guys bari barampase bari kuguha nyine guys tumugeze ku 2000 mungeze ku 2000 ngomeze story yanyu urumva kimwe kirongo kita kivuga ati kikaza kimugira inama ariko kimukubita n'umufungo wa danger kimukubita umufungo wa danger sike utangiye gukora neza kimukubita umufungo wa danger none akaba bekabwo ko nyine acyumva ko yari nyo cyabone kugira ngo ugire ikintu umbwira ugomba kuba ufite impamvu kimbwira urinde se wowe umbwira kugira ngo numve n'ibintu uvuga none cyabaje kikaza kimukubita umufungo none kikaza kikagira nyine ijambo rinini cyane kuri we none cyagira ijambo rinini kikaza kimubwira ngo ariko se wakwifatiye umwana muto umwana mutoya mungana n'iki nuko kimenyi yagiye gufata bamukubite na passe rega iyo passe yari ntago mbesha je kimenyi bamusanze bamuhaye passe ya Muyango yamusanze hari kuri niba yakiniraga muri aperi kuri aramuzana mu bakinnyi Muyango yagiye gusanga kimenyi ahantu bari mu bakinnyi baribo barakina umupira ahantu gutya barakamuzanira kanabona ntacyo kabaye da ubwo batangira gupanga nano bapanze bitangira gucamo bitangiye gucamo dore ngo abagore barishima za sireyi zose zirishima ndakubye buri umwe yakoze fete ari amafete yigeze kuba ntimumenye ko ayo mafete yari yo kugira ngo kimenye kubera kimenye yari yabonye girlfriend muto ariko nanone uwo girlfriend njya nkubwira ibintu God wo kavuga ngo nibyabe njyewe duma mvuga ibintu byanye nkaho ndimo ndakina mbivuga kubera n'ubundi ntacyo biba bintu none ibiboro bimariye iki njyewe ko n'ubundi ntago biza kundisha mbivuga nyine nikinira nikiraho wakumva mu kuri ukava rugo ariko kenshi abari ukuri 90% duma ntago nyavuga ikintu atari ukuri so rero kuru byagenze hari amafete yajyaga baho ukabona amasire yarimo aracelebrating aho kagira ngo bari baracelebrating boro zabo kubera bari baracelebrating ngo kimenyi yabaretse bose kimenyi yari yarakojeje abantu imitwe yarishije abantu imitwe aho Kigali aho ngaho Kigali bigore byadaje then eventually ibi buryo ubona buri umwe ngo yatate Muyango ngo ari abakiye Muyango iyo mizi ntabwo iracika baguma bagaruka urumva wavuze ngo uwamuriyeho ngo ntaki ubundi kimenye ameze nk'iki ngo uwamuriyeho navayo hari n'ubukobwa buba bwariye kimenyi kakamurya nk'uno munsi ari agafana ka Muyango kagahita kavuga ati yo Muyango namugize Muyango namudisappointinze kandi ndi umufana we ubwo se nzasubira muri Green Lounge mbone Muyango muri amaso kuyandika gahita kahamagara Muyango gahita gatajya kumubwira ngo Muyango I'm very sorry ngo nukuri kwimana kimenyi yanzi aya magambo ntakunda aya magambo udakunda gukoresha kimenyi yangize kimenyi ejo n'ubundi twahuriye he amatura ngaha yarangiza ukajya kubona Muyango akavuga ati ndakubabariye shedi ndakubabariye ewana iminsi 2 akajya kubona none kongeye gasubire kagiye kwirongoza ubukobwa bwinshi mu mihanda bugenda burongorana na kimenyi buhamagara Muyango bumubwira ngo mwamba Muyango mabarira n'ukuri kwimana iyo ubonye izina rigumye rigarutsemo hano rikagarukamo rikagira haje ukatangira kurivugaho menya ko nguwo noneho abari OG abari birimo security ziri hejuru bibari ibintu bya danger hanyuma se na uri muri Australia kubera iki yagarutse mu majwi cyane yakuriraga he na kimenyi erega nawe n'umugore wa kimenyi OG nuvuga ko nana yarahakanye ko atagiraga na kimenyi hano ubundi kera habayeho nataramenya ikiganda nuzi ko nanajya yivugisha ibiganda ageze hano kera habayeho uriya nana nta kigande yarazi buriya nana yagiye muri Uganda amara yongera ngo imyaka nk'ira ariko yagiye muri Uganda ari we mugore wa kimenyi yagiye muri Uganda ba mu Rwanda ari we mugore wa kimenyi bamaze ariko ari muri abo bagore bakuru
buriya nana rutakimenya imyaka nk'ibiri. Oya se. Ndakureba nkakwibwira usobanurira wararuha. Narakubwiye God we kugira ngo ngusobanurire mba ngomba. Ni ukuvuga ngo Nana ari muri abo bagore bakuru bashuga amamera. Abo bagore nari ndimo ndakubwira Nana barimo. Kugira ngo Muyango rero turike kugira ngo yatakura mu diaspora byagenze bite? Kugira ngo Muyango yatake diaspora. Yatake Nana. Ofete Muyango ntabwo ntabwo sinzi impamvu muri uvuga ngo Muyango yatatse Nana. Ofete Nana we man uzi ko Nana ari hedumba kuri inshuti y'umuryango. Nahoze ndimo ndacyakumbuga Kimenyi uzi ko asubizanya n'abafana sinari mbizi. Kimenyi yanga kuvuga kiri mu Rwanda akimara kwambuka imipaka. Kare Kimenyi agiye kubaga umwe ku wundi. Uzi diaspora, uzi irungu ry'aba diaspora. Ageze Rukumva? Abantu mwabaze Kimenyi mwese, be ready, he's coming back for you. Umva agiye kubabaga. Dumba depression yo muri diaspora urukumva agiye ajya ku kazi urukumva? Ubundi hari kuyagira girungu akabakase kwa Keza, Kweza akakimusiga undi akagwa gacuho. Yakata akabaguye ku mupompiste. Ubu ngubu bagiye kujya ava mu kwihiringa asanga ari mu nzu wenyine ari kuri telefone gusa. Urumva? Kugacurika ntabwo azongera kugacurika byamubereye isomo mu buzima. Izi ni ubizi ko nuzi za Kimenyi zagiye hanze mu basitari mu Rwanda. Kimenyi ndabizi ko Kimenyi hano hose hari nazongere gusohora nuza gutanga imboro ye ngo arimo arikinisha kuri kamera. Ubu turi kuvugana Kimenyi agiye kukubagira umuntu wese wamubaze kuko ubu turi kuvugana. Aba bose n'abatopu gift andi bari kuzamura nani? Urukumva Kimenyi abonye ko yagiye. Webwira tukabo bagabo bawe nanjye bagume bama gift ntago ngiye kuza hano nicare mu batuka bama gift. Bavuga bahe nose Kimenyi ari hano. Urabizi kuri ishumi? Kimenyi nawo hari hano. No, singuriya hasi se. Ari arimo arandika. Aba naba top gift gusa bro. Ntabwo njye nyapfa kuzamura. Aba nabantu. Nanjuga. Njuga nyambi ndabyo. Njuga supportinga. Ya njuga ibintu na sebutibiri bwashamba wabibonye njuga wabibonye njuga nativumbura wabibonye dore aba top gift urabona Flora uyu nguyu ni umuntu bro tumbaranye kuva imyaka igiye kubibi